Niba ukoresha telefone isanzwe ugakoresha telefone uyimurikisha ariko urumuri rwayo ukabona ntabwo ruhagije. Hari ukuntu uba ufite telefone uyikoresha uyimurikisha ariko urumuri ukajya ubona ntabwo ruhagije, nyine urumuri rero rukeya. Ese wari uzi ko ushobora kuba wakoresha glass iriya unyweshamo amazi isanzwe, ukaba watuma telefone yawe yongera urumuri rukaba rugaragara nyine hose ukabona ibintu ni sawa. Fata glass yawe ikirahure cy'amazi hanyuma ufate na telefone yawe kwereka uburyo uribuze ko wabigenza. Karahava kwereka kandi kakabiri Oliver Regra. Telefone yawe urayubika gutya, wamara kuyubika nyuma ugafata ya glass ukayishyira hejuru, urabona ko bigenze neza. Ya what up my people, bimeze bite? Ni Oliver Regra. Iyo mbivuze gutyo menya ko twagiye ku kandi kakabiri karibuze kuba kakurikiraho. Akakabiri karibuze kuba kakurikiraho rero nta kandi, hari ukuntu abantu nyine bafite ama Google Pixel kane bifite kane gatanu gatandatu karindwi kuzamura guhera kuri kane ariko kane sindi shuwa neza guhera kuri gatanu gatandatu karindwi birabifite. Hari uburyo ushobora kuba wareba application zirimo ziraraninga muri background cyangwa se le zirimo applications zose wafunguye uko swipe down, hari akantu kaba kari hasi ureberamo application zirimo ziraraninga zose muri background utarinze kugira ikindi kintu. Na application nyine ziba zirimo ziraraninga muri background inyuma nyine application zose wafunguye mu magambo makeya. Fata telefone yawe kwereka uburyo uribuze kuba wabigenza, duhure ku kandi ka gatatu. Ako kara kangahe? Kara ka kabiri. Ura swiping down then manure neza hanyuma ukandanga up are active, nanga urabona ko ari ebyiri ziri active, hanyuma nurangiza ukanda aho ngaho nyine nomara gukandaho biri buze guhita bifunguka. Hanyuma nushaka ukaba wanazihagarika bitewe n'ibyo ushaka, kandi duhagarika vidimeti kandano stop izirya iba yamaze kuba yahagarara nyine. Uba wayikubye urebye neza wasanga ari itakirimo iraraninga. Ya what up my people, aka kabiri koho turabuze kuba nako aka gatatu kana aka gatatu kana tubone ko ka kabiri ko ninjyana muntu. Ese wari uzi ko buriya nta n'ukuntu uba ufite telefone yawe hanyuma hari amagambo ugashaka amagambo yandika muri screen, tuvuge ugifungura telefone hanyuma ukaba hari amagambo nyine ushaka kuyandika muri screen, wa swiping down cyangwa se wamanura akaba ari amagambo ushaka ko aba yandika muri screen. Fata telefone yawe nkwereke uburyo wabigenza hanyuma ayo magambo akajya yandika muri screen utagize ikindi kintu uribuze kuba wakora. Fata telefone yawe kurikiza amabwiriza. Njye mwumva ndi Oliver Regra, njye gutegura ndetse nkanakugezaho. Hanyuma uzibuze ushake setting. Nayo mara kugira muri setting uri bu scrolling down hanyuma ushake display. Ya display. Hanyuma uribuze kuza aharuguru aho nga kuri lock screen. Hanyuma uribuze guhita add text on lock screen hanyuma wandikemo byo ushaka yumva nyine bikunyuze tu wandikemo wenda hello world. Nyuma nurangiza wowe ubungubu ugiye ugasubira inyuma ukareba nyine hareba inyuma kuri screen hariya irimo lock nyine ifunze, uraza kubona ko y'amagambo wanditse hariya ariyo nyine azaba akiriho tu igihe bikaze nkwereke. Urabibona ko ariyo akiriho.